Amakuru yitabwa muri yombi rya Ishimwe Dieudonné wamenyekanye nka Prince Kid izina yakoreshaga mu muziki yamenyekanye ku gica munsi cy'uyu wa kabiri gusa akaba yaratawe muri yombi ejo hashize nk'uko umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Thierry yabigarutse mu kiganiro yagiranye na BTN TV ku murongo wa telefone kwagira ngo mutubwire yatawe muri yombi ryari arakekwaho ikihe cya tariki ya 25 z'ukwezi kwa kane yafunze umugabo witwa Ishimwe Dieudonné usanzwe utegura irushanwa rya Nyampinga rizwi nka Miss Rwanda arakekaho ibyaha bifitanye isano no guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa bamwe bagiye bitabira amarushanwa ya Nyampinga ariyo Miss Rwanda mu bihe bitandukanye ubu rero akaba afungiye kuri sitasiyo ya Rivière Remera iperereza rikaba rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ndetse dukusanye ibimenyetso dosiye ishyikirizwe mu bushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko ababa batanze amakuru baba ari bamwe mu bari bitabiriye irushanwa cyangwa nabo bakoranaga mu itsinda rya iteguraga ibyo ndumva bitabye no bitangaza amakuru n'iby'iperereza ndumva ubu ngubu kubitangaza byabangamira iperereza gusa icyo navuga buriya ifite uburenganzira bwo kuba yakurikirana icyaha ibyibwirije cyangwa se iregewe ibyibwirije ni ukuvuga muri ka kazi ka buri munsi kacu ko gutahura ibyaha yamara kubitahura ikabigenza ni muri urwo rwego mwarimu uvuze yuko ari mu bihe bitandukanye bivuze ko atari uyu mwaka gusa n'indi myaka yabanje ikirego mwaba mucyakiriye ubu cyangwa amakuru yabamenyekanye ubu wenda bakazira rimwe cyangwa ni uko imyaka yagiye bagiye bababwira icyo kirego iyo tuvuze mu bihe bitandukanye nawe urumva urabisobanukiwe si ngombwa ngo umuntu ajye muri detaye ariko uburyo iperereza rishobora guhera umwaka ushize rigakomeza uyu mwaka nk'uko ryahera n'uyu mwaka rigakomeza n'undi uzaza biterwa n'uko ibimenyetso bigenda bikusanuka cyangwa bigenda bihomeka iki cyaha aramutse agihamijwe n'urukiko itegeko riteganya iki twaba turetse kugera aho ngaho kuko turacyari mu iperereza n'ibyaha ntabwo byose byari twari twarangiza gukora iperereza ngo tuvuge ngo ni ibyaha n'ibi ni bitanu ni bibiri ni kimwe ngira ngo twaba turekeye aho ngaho ibindi twaza bitangaza iperereza ry'ibanze turipfundikiye murakoze turabashimiye Dr. murakoze namwe Rwanda Inspiration Backup ni sosiyete itegura irushanwa rya Miss Rwanda kuva mu mwaka 2009 aho iyi sosiyete yayoborwaga n'uyu Ishimwe Dieudonné tukaba twagerageje kuvugana na bamwe mu bafatanyaga na Ishimwe Dieudonné n'ibyadukundira dore ko n'umuvugizi w'iri rushanwa rya Miss Rwanda uheruka ariwe ni Mwiza Megan nawe watorewe kuba Nyampinga w'u Rwanda umwaka 2019 aherutse gusezerera kuri iyi mirimo yo kuba umuvugizi waryo aho hatatangajwe impamvu zamuteye kwegura kuri uyu mwanya irushanwa rya Miss Rwanda ryabaye bwa mbere mu Rwanda mu mwaka 2009 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 gusa mu mateka y'u Rwanda Miss Rwanda ikaba yarabaye bwa mbere mu mwaka w'1993 aho yegukanywe n'uwitwa Dalila Uwera ubwo 2009 ikaba yaribaye ku nshuro yayo ya kabiri gusa guhera muri 2009 inkuru z'ubusambanyi muri Miss Rwanda zakomeje kujya zigarukwaho ariko abateguraga irushanwa bakabihakanira kure Ibarushimwe Bihoki Kevin Christian BTN TV I Kigali Breeze Records Zamureka kukugara mu
chazi ni kwa sibu guzu mkazu mtima wali kona sanzu kundo mbiza bimba wali tatera mkundo nikuwa mkuri mkawo kuri ushira mkuri natera katima kwa he mchiku mtima wali kwa shengu kanga tese kama ngai kanga renger kwa ngaro kwa nuwa ngari mbiza nuburanga mchudura yuru kunda jira ti nagukunda kwino ture tuka nire duza tupinda jine tuza shwana tera kutana kukunda kwa chuko Mukunzi wanje,
nibyinire nagufite nibyinire nibyinire abakuru nabato winatwikinire ese muse nge nawe nibyinire igishaka nibyinire nibyinire nibyinire